Alleluia, alleluia, alleluia. Mwami turagushima, turaguha icyubahiro, turavuga kuri Imana, turavuga ko ukomeye, uri nyiri ibihe byose, izina ryawe ryamamare. Oh haleluya. Witwa ndiho umunyembaraka, witwa ndiho umunyamaboko, izina ryawe turaryubashye. Oh haleluya. Uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri Imana ibohora, uri Imana ikiza, uri Imana ibatura. Oh haleluya. Mwami turakubashye, tuvuze gukomera kwawe, tuvuze imbaraga zawe, tuvuze icyubahiro cyawe. Oh haleluya. Mwami turagushima, turakwamamaje, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya. Amamara Yesu, amamara nyakubahwa, amamara uwera wa Israheli, amamara byiringiro bizima. Oh haleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya. Shimwa, singizwa, amamara, himbazwa. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, oh haleluya. Na uhwanye nawe umunyembaraga, na uhwanye nawe Imana ikomeye, na uhwanye nawe urahambaye. Oh haleluya. Witwa ndiho uri Imana nyiribihe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya. Mwami turagushima, turakwamamaza, turirata kubaho kwawe n'imbaraga zawe, turirata kurinda kwawe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya. Abakwiringiye ntidukorwa n'isoni, ahubwo turahemburwa, turatabarwa. Oh haleluya. Abakwiringiye mwami tugira amashimwe, izina ryawe niryamamare. Abakwiringiye mwami, oh haleluya, oh haleluya. Ntabwo dukorwa n'isoni, tubona udutabara, tubona utugirira neza, tubona uturengera. Oh haleluya. Uri Imana y'inyambaraga, uri Imana ikomeye, uri Imana ibohora, uri Imana nzima. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana idasanzwe, uri Imana nyiribihe byose. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Na uhwanye nawe witwa Uwiteka, turagusingiza, turakwamamaza. Oh haleluya, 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 amen. Imana yacu ikomeze kwamamara, Imana yacu ikomeze gushyirwa hejuru. Oh haleluya. Ishyirwe hejuru mu buzima bwawe, ishyirwe hejuru mu buzima bwanjye, maze Satani akorwe n'isoni, ibiduhagurikira bitatane. Oh haleluya. Ibyihaga ijambo ku buzima bwawe biryamburwe, hanyuma izina ry'Imana yacu rikomeze kwihesha icyubahiro, mu izina rikomeye ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Turacyasenga Imana, tugiye gukoresha umuriro w'umwuka wera, umuriro w'umwuka wera, tuwugotomere, tuwiyuhagize, duhumanure ingingo z'imibiri yacu cyane na none. Oh haleluya. Umuriro w'umwuka w'Imana twongeye tuwunyuze mu ngingo z'imibiri yacu, tuwugotomere, tuwiyuhagize, tumenagure buri mbaraga yose yatakaga imibiri yacu, yaba imbaraga iva aho tuvuka, yaba imbaraga iva mu bagome, yaba imbaraga aho ikomoka hose, tuyimenaguze umuriro w'umwuka w'Imana. Oh haleluya. Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha turacyari imbere yawe, uwera wa Israheli. Oh haleluya. Turakoresha umuriro w'umwuka wawe, umuriro w'umwuka wera, kugira ngo muri aka kanya tubohore, aduhumanure, atweze, atubature, kureho umugayo, umuriro w'umwuka w'Imana. Oh haleluya. Ndagotomera
uwo muriro w'umwuka wera mu izina rya Yesu. Oh haleluya, uwo muriro mwuka w'Imana ubahora ingingo z'umubiri wanjye. Oh haleluya, umuriro w'umwuka w'Imana ubahora ingingo z'umubiri wanjye. Nonaha ndawugotomera ugenda gende mu magufa, mu misokoro. Umuriro w'umwuka w'Imana umenagure, ushiririze, uri imbaraga yose yaturaga mu magufa yanjye no mu misokoro, mu izina rya Yesu. Ndusheho kubahorwa, ndusheho kwezwa n'umuriro w'umwuka wera, ndusheho gutunganywa n'umuriro w'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Neneda, reka tuhatindeho gatoya mu magufa no mu misokoro. Reka tuhatinde gatoya mu magufa no mu misokoro, tuhanyuzemo umuriro w'umwuka wera mu izina rya Yesu. Ndakomeza kugotomera umuriro w'umwuka w'Imana, n'umuriro ubahora, n'umuriro ushiririza ibiva kuri Satani, n'umuriro ushiririza indwara, n'umuriro uwo muriro ndawugotomera, n'umuriro ushiririza abazimu, uwo muriro ndawugotomera. Umuriro w'umwuka w'Imana ugenda ujye mu magufa no mu misokoro, n'umuriro umenagura imirimo y'ikuzimu ikarimburwa ikavanwaho. Uwo muriro ndawugotomera wongere wisukiranye mu magufa yanjye no mu misokoro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaha ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana, nonaha nonaha ube mu magufa no mu misokoro, n'umuriro umenagura imivumo. Uwo muriro w'umwuka wera ndawugotomera ube mu magufa, ube mu misokoro. Oh haleluya, ugwire cyane mu magufa no mu misokoro mu izina rya Yesu. Umuriro, umuriro w'umwuka w'Imana, umuriro w'umwuka w'Imana ndawugotomera cyane kugira ngo, oh haleluya, ugwire cyane mu magufa no mu misokoro. Oh haleluya, oh haleluya, ndagotomera, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana. Oh haleluya, ukwire cyane mu magufa no mu misokoro, yaba magufa n'imisokoro byanjye, yaba magufa n'imisokoro bya mwene Data dukurikiye. Umuriro w'umwuka w'Imana nugenda gende cyane mu magufa no mu misokoro mu izina rya Yesu. Ubwo tumaze kwishyira mu magufa no mu misokoro, reka dushiririze ikintu cyose cyahaturaga, cyaturaga mu magufa no mu misokoro kitavuye ku mwuka w'Imana. Turamenagura buri imbaraga yose ihishaga mu magufa no mu misokoro, turamenagura ibirwara bimunga amagufa n'imisokoro, turamenagura ibitero by'abagome bifata amagufa n'imisokoro, turamenagura izo mbaraga zishirire, zisohoke, zisohoke muri mwene Data, mwene Data zigusohoke, zigusohoke. Menagura icyabaga mu magufa kikaba no mu misokoro, menagura icyabaga mu magufa kikaba no mu misokoro daturutse ku mwuka w'Imana, menagura icyabaga mu magufa kikaba no mu misokoro daturutse ku mwuka w'Imana. Menagura ndashiririza icyaturaga mu magufa yanjye no mu misokoro daturutse ku mwuka w'Imana. Oh haleluya, izo mungu zimunga amagufa, izo ndwara zimunga amagufa n'imisokoro, ibyo bitero by'ikuzimu, ibyo bitero dutongerwa n'abagome bivunagura amagufa bikamunyunyuza imisokoro yacu cyangwa se bikayimunga, menaguza inkongi y'umuriro w'umwuka w'Imana, menaguza inkongi y'umuriro w'umwuka w'Imana bidusohokemo. Oh haleluya, tubohorwe n'umuriro w'umwuka wera, amagufa, imisokoro mu izina rya Yesu. Tubahorwe, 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 tubahorwe. Indwara zafataga amagufa n'imisokoro ugasanga zirayasha, zirashanjagura amagufa yacu, ziramenagura imisokoro yacu, ziratumunga, menagura, menagura ibyo birwa,
mera nakura ibyo birwara turabishiriza mera nakura ibyo birwara turabishiriza bidusohoke mu izina rya Yesu ye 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 umuriro w'umwuka w'Imana utubahore umuriro w'umwuka w'Imana utubahore umuriro w'umwuka w'Imana utubahore umuriro w'umwuka w'Imana utubahore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, mu izina rya Yesu turacyagotomera umuriro w'umwuka wera nukwira n'ahandi hose mu ngingo mu mitsi mu maraso yacu agere umwuzure umuriro w'umwuka wera. Mera kuri bivunagura imitsi yacu bihinamiranye imitsi yacu. Mera kuri indwara ziba mu maraso zigize ibihangange, izo ndwara zigize ibihangange zafashe mpiri amaraso yawe zigafata mpiri imitsi yawe. Mena kuri izo ndwara, mena kuza mu izina rya Yesu umuriro w'umwuka wera. Mena kuri izo ndwara na mena kuri izo ndwara na mena kuri izo ndwara, ibyo bitero by'ikuzimu ibyo bitero by'ikuzimu, ibitero by'ikuzimu, bitero by'abagome nabyo byafataga amagufa bigafata imitsi bigafata amaraso. Mena kura turabishiririza bigusohokemo mwene da. Ingingo z'imibiri yacu zezwe. Oh haleluya, cyane cyane amagufa n'imisokoro byezwe n'umuriro w'umwuka w'Imana. Ikindi imitsi n'amaraso byacu byezwe n'umuriro w'umwuka w'Imana. Tubahorwe cyane. Izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh haleluya, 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 haleluya. Dutunganywe n'umuriro w'umwuka wera, twezwe n'umuriro w'umwuka wera, noneho tugisenga mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya.